mbashe kwishura ishuri ariko nagiye mbona ukuboko kw'Imana muri uwo mwaka wa kabiri ndawiga ndawurangiza ngenda mu wa gatatu nabwo ndawiga ndawurangiza muri iyo situation nyine gutyo kandi nkavuga ati nubwo bimeze gutya ariko ndabizi neza yuko Imana yatangije kuri ino shuri ribaho izanabisoza kuzageza ndangije ishuri nageze mu wa gatatu mu wa kane bikomeza bigenda gutyo ariyo situation ndimo. Icyo gihe Imana yabashije kumpereza uwo mwana wa pasiteri tukagenda akambwira ngo jewe ndaja mu nzu mvugishe mama noneho ugenda mu gikoni wewe waruri imboga nurangiza uzihishe nurangiza usohoke noneho akagenda gusa mvugisha mama wiwe nkajya mu gikoni kitari icanje nkaruramo imboga nkaruramo ibiryo kabisha mu kitenge abijyana mu rugo abana bava ku ishuri kubagaburira. Icyo gihe byabaye imyaka twabaye mu Burundi imyaka igera kuri 3 ari muri ubwo buzima kandi turimo ari ubwo buzima umunsi ku wundi ariko kandi ndashima Imana ko muri situation imeze gutyo hariho Imana yumva kandi hariho Imana itabara. Amen. Icyo gihe Imana yabashije kumpereza uwo mwana wa pasiteri tubana nawe buri munsi akamenya ngo nta mavuta afite yo kwisiga kuko ndibuka ko nafataga agakopo k'amavuta ngashyiramo amavuta yawe yo guteka noneho nkazajya nyafata nkayisiga ariko nyine umuntu wayabona ukagira ngo none nta mavuta ari mu ikopo risanzwe ry'abandi bose baza kwisiga. Noneho uwo mukobwa imyenda yiwe twarayambaranaga amavuta yiwe yaguraga twarayisigaga noneho akabigira igihe kuba nanjye binteye isoni noneho agafata agakopo kamwe muri ayo makopo yiwe agashyiramo amavuta kugira ngo byibuze ntamenye ko ariyo mavuta icyo gihe ntamenye ko ariyo njye nisiga. Noneho ndi ku munsi bari kugera pasiteri ngo umwanya wo kubwira nawe kuko yarambazaga nawe nkamubwira ati nta kibazo tumeze neza noneho umukobwa waza kumubwira arangiza kumubwira pasiteri arampamagara arambwira ati nubwo utatubwira nubwo tutabizi nubwo utabwira abandi bantu ariko ndabizi umukobwa yitwaga Mutamuriza ndabizi Mutamuriza yarambwiye none igihe uzagira ikibazo cyose uzabiza mu rugo njyewe nzajya ngufasha. Noneho abimbwire gutyo numva kandi noneho binteye nk'isoni navuga se umuntu iyo twabuze ibiryo tugira noneho ibaza none se ufite icyo kumubwira ngaho mpereza amafaranga y'ishuri kandi nabo mu by'ukuri nta bushobozi bari bafite ntabwo bari bafite ubushobozi bwinshi ariko nyine bo yabonaga icyo agabura abana kuko yari famiye nyine ihari yuzuye. Ndibuka umunsi umwe twaricaye nawe tumara amasaha 2 muri ofisi yo ku rusengero noneho ndamubwira turaganira nawe ndamubwira numva ko umutima wanjye numva nkaho ibyo nari mfite mu byose bivuyemo. Noneho mu gihe namubwiraga yatangiye kumva ko minota nk'itanu ya mbere ubundi nawe mubwira ari kurira ararira nkabwira sindi kubikubwira kugira ngo bikurize ndikubwira kugira ngo numve umutima wanjye ko nanjye umutima wanjye uruhuka. Noneho ndanje kubimubwira arambwira ati nta kindi kintu navuga simfite kugufasha kugira ngo ubuzima ufite ubashe kurangira bwose ariko genda usome ijambo riri muri Jeremiah 29:11 shaka ngo abafite Bible babashe kubisomera kugira ngo aravuga ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira ni amahoro si bibi kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma niko Uwiteka avuga. Amen. Numvise ko bihinduye ibitekerezo byanjye noneho ibyabaga byose umunsi ku wundi numvaga ko hariho future nziza y'ubuzima bwanjye se nawe tuvuka naragendaga byaba nkavuga okay birabaye uyu munsi ariko icyo nzico ejo hariho ibyiza bizaza numva iryo jambo rimwe biruta numva birushije kumpereza ibyo tubyuwo munsi numva birushije kumpereza amafaranga yo kwishura ishuri numva ndigize umusingi w'ubuzima bwanjye. Muri iyo minsi yose naragendaga yose yabaho mvuga ati Imana ndabizi neza yuko ni ijambo ryawe kandi ijambo ryawe ntabwo ribesha nta n'ubwo ijambo ryawe rireka gusohora. Imyaka yagenda igacaho ibikorwa byose kandi yateganyije bigakorwa ariko icyo nzi cyo by the end of the day nzi ko uzatsinda.
nyuma yo kugendana iryo jambo numvise ko umutima wanjye ubasha kuruhuka, numva ko hariho ibindi byiringiro bishasha. Nubwo nabaga mu rusengero ndi umuririmbyi, ariko numvaga ko muri icyo gihe iryo jambo riri muri Yeremiya numvaga ko riruta ibikorwa byose nkora mu rusengero. Numva iryo jambo riruta ikindi kintu icyo ari cyo cyose. Ndigira umusingi w'ubuzima bwanjye, numva ko ibirimo byose biri gupasinga uyu munsi, ejo harimo ubuzima bwiza Imana ishimwe. Ndetse ndanabibabwira aho no kuri mwebwe, hari igihe wenda twivugana uyu munsi ndenda n'ijya uri kubivuga, ariko icyo nzi ko hari ibyo ucamo nyine, hari ikibazo ufite uvuga ngo Mana kino kintu cyarananiye, kino kintu sishoboye kugikora, ariko nkabubwira neza ko hariho future nziza kandi hariho n'iherezo ry'ibyo bintu zose urimo gucamo. Amen. Ndaza kongera abaje kunsomera Abakorinto ibice 10 umurongo wa 13. Ndaza kubansoma mu Cyongereza, ahasigaye pastor araza kunsomera mu Kinyarwanda. Ijambo ryo mu Bakorinto ndibuka neza icyo gihe naryo kandi byanje, kandi nizamo nta muntu wambwiye wajya gusoma muri iki gitabo. Nabashije kuvumbura Bibiliya kuri rino jambo, numva ko noneho nta kigeragezo kibasha kugeraho kitari rusange. Ndavuga nti ubwo ngubwo rero nukuvuga ngo ntabwo ari jeje nyine, hariho abandi bantu hanze ahangaha bafite ibibazo nk'ibyo nanjye mfite. Noneho iryo jambo naryo ribasha numva kandi ryongeye kandi kunyubaka, numva kandi ryongeye kumfasha, kuko numvaga ko nimba n'abandi bibageraho nukuvuga ngo nanjye birashobora kumva ubongera kandi nkabinesha. Icyo gihe rero icyo ngicyo cyari ikigeragezo cyane. Icyo gihe wari umusaraba wanje, kuko buri muntu wese afite umusaraba we ku giti cyiwe. Icyo gihe rero wari umusaraba wanje, kandi nawe ugendanye numva uremereye cyane ku buryo numvaga nta muntu ushobora kumuntura. Ariko naragendaga mu rusengero ndaririmba, ndapfukama hasi nasenga, rimwe na rimwe byarananiraga no gusenga. Natangira gusenga ahubwo kumva amagambo kugira ngo mbashe gusenga numva ndayabuze, ahubwo numva ndi gutonganya Imana. Instead yo kugira ngo mbashe gusenga shima Imana, ugasanga ahubwo ndimo gutonganya Imana. Ndibuze gusaba interpreter kubera yuko hari abandi bantu baje batumva uru rurimi. Sinzo kubigenza nyuma y'imyaka 3 irangiye n'umura wanjye ukurikira twabanaga. After those 3 years, my young sister who we lived together, yumva naniwe kubyihanganira. She felt like I can't bear that no more. Aravuga ngo ubu ubuzima tuzabamo kugeza ryari? And she told me, how long are we going to live this life? Ndamubwira ngo hariho kwizera ko ejo hazaba future nziza. And I told her I have faith that we have a bright future. We akambwira se bizava hehe, bizagenda gute? I said, how will it come? In which way? Iwe ashakubura mu sobanuro ngo tuzagira gutya, twongere dukore gutya, bigende gutya. See, she wanted me to give the details of how we will move from one step to another. Ariko nanjye nta details nari mfite icyo. But even me, I couldn't explain how it will go. Nari mfite gusa iryo jambo gusa riri muri Yeremiya 29:11. I only heard that verse from Jeremiah 29:11. Bivuga ngo hariho future nziza, hariho hope na future nziza y'ejo hacu hazaza. Which says there is a bright future for our lives and better things to come. Icyo gihe yamaze kubimbwira hashize nk'amezi 3. When she told me that, then after 3 months, arambwira ngo afite umufiance. she told me she has a fiance. Icyo gihe yari afite imyaka 16. She was 16 years old. Abimbwira ndamubwira ngo ntabwo bishoboka. When she told me that, I said no, it is impossible. Ndamubwira ngo ntabwo ushobora gukora ubukwe ungana gutyo niyo myaka yawe. I told her you can't do wedding at your age. Kuko numvaga ko agiye kugenda azashaka arangiza akabyara, noneho yarangiza wenda ntibitungane, yagiye arangiza kugara akagaruka akazana n'abana. Bibi byahise biza mu mutwe wanjye. Because I felt like she's going there to be married and she's going to give birth, then troubles will happen there and she will come back with kids. That's what came in my mind. Icyo gihe numvise umutima wanjye uremereye ntashobora kubisobanura. I felt that heaviness in my heart that I cannot explain. Noneho muhakanire ngira ngo yabyumvise nyine ngo umuhungu bararekana cyangwa niwe no gukora uko bazabukora ari byibuze agejeje imyaka 18. So when I said that to her, I thought maybe she's going to quit that relationship and
leave it. ariko ntabwo byakunze. But she went ahead. Nyuma y'amezi makeya aza kumbwira ngo aratwite tubanye. After a few months, she told me she was pregnant and we were still with her. Abasha uba nta choice nari mfite, abasha kugenda asanga umugabo. So because I was left without any choice, so I had to release her to go to live with her husband. Baje gukora ubukwe, ubu ngubu ni umudamu ufite abana bane. And later they did wedding. He is a mother of 4. Ndabishimira Imana kandi kubwe kuba ari umugambi w'Imana. I also thank God for that. It was a plan of God. Kuko byamaze kuba gutyo ba oncle banje aho bari batuye baravuga ati urumva umwe aragiye, ni ukuvuga ngo umukuru agiye guhita agenda kuko ko hari abantu bagiye gusigara ku gasozi. So when that happened, my uncle said one is gone, so the elder also is going to go and the kids are going to be left there alone. Icyo gihe bahise baza kudukura mu Burundi batujyana mu Bugande. So at that time, our uncles came to take us from Burundi to Uganda. Icyo gihe nagezeyo mbasha kubana na kabyara mama. At that time, we lived with a grandmother who gave birth to a mom. Numva kandi ngiye kumwana mu rugo. So I felt like I am now like a children at home. Icyo gihe nagezeyo ndongera kandi ndongera gusubira ku ishuri, icyo gihe nari mu wa gatanu wa segonderi. That time I went back to school. I was in senior 5 high school. Natangiye kwiga nizi gihembwe kimwe kandi I went for 1 term. ariko kandi ntabwo nigeze kubona amafaranga yo kwishyura. And again, I couldn't get school fees to pay. Kuko numvaga ko mu Bugande byibuze bazanyihanganira nkabasha kwiga nkarangiza segonderi. I could think maybe in Uganda they will bear with me to finish high school. Ariko nta navuga ngo nari nzi ngo amafaranga ya school fees ari buze kuhanga. But I didn't know where I would get money to pay. Nabashije kureka ishuri basha kurihagarika kuko icyo gihe birukanaga abasaza bajye ku ishuri nanjye bakanyikora tugaburira mu rugo twese. So I had to leave school because my young brothers, they could be chased from school because of not paying school fees, and so I had to leave the school. Icyo gihe natangiye gukora akazi. After dropping the school, so I started working. Mbasha gutangira gucuruza ibitenge kuko wenda basanga mubizi, nagendaga ngafata ibitenge nk'icumi nkabishyira mu ishashi. So I started selling kitenge materials. I could pack 10 of them and put in the bag, go. Icyo gihe ntabwo byasabaga kapito, waragendaga bakaguhereza ibitenge warangiza wowe ukagenda wagurisha ukabazanira kapito yabo. Because at that time it didn't require any capital money to start. You could just go and take them and go and sell, then you come back, you pay them. Nirirwaga ndi kuzerera umunsi wose n'ibitenge ku mutwe. I could go many rounds in the street selling and the whole day. Ndibuka hari office imwe nagezemo n'ubu nyine ntabwo nzayibagirwa. I remember there is one office I entered. Ndi kubwira umuntu ngo ngahuri ibitenge ndi kumubwira nyine byinshi byavuye muri Kongo na masiperi kandi byari byo mu Buganda kubwira ngo bashe kugura. I was telling them that this is materials from Congo. In that office, I will not forget. Noneho umumama wari uri aho ngaho arandeba ararakara cyane. That mother, she was angry with me. Arambwira ngo wowe nta nubwo ufite n'imyaka 20 uri gukora iki hanga. And she told me, you are not even 20 years old. What are you doing here? Bakagombye kuba uri mu ishuri. You were supposed to be in school. Atangira kuvuga ngo aba ni babana bayimanira ababyeyi babo barangiza bakagenda birukanka. Then she started saying these are children who leave home and they start going to the street. Ahamagara security. She called the security people. Noneho aramubwira ngo umwana wese uzaba uri munsi y'imyaka 20 ntakinjire gucuruza ibitenge hangaha kuko abana bagomba kujya ku ishuri, ababyeyi babo buriya bashwe n'agahinda kubera bano bana. That mother said no one who is under 20 is supposed to be in business. Noneho umudamu naramubwira ngo ntabwo ndi umwana wo kuri street, ntabwo nanzi ishuri. And I could explain myself. I didn't reject to go to school. I'm not the child of street. It's a problem I have. Ndamubwira ngo ndimo gushakisha amafaranga yo kugira ngo mbase gusubira ku ishuri mu mwaka utaha.
I was telling her I'm looking for money so that next year I will be able to go to school. ndanje kwimubwira ntabwo yabyemeye kubera ko nyine nkuko abantu benshi mubizi bazi ko nyine mayibowe zikomeza zigenda ahantu hose kandi nyine akazi kayo nako gusabiriza no kwiba no gukora ibindi bintu. She couldn't understand what I was telling her, but she insisted that I was a street girl who is rude and want to be in the street. Ariko ndashima Imana mu myaka 2 yose twabaye mu Uganda kandi. But I thank God for those 2 years we lived in Uganda. Imana yabashije kutugaburira. God provided with food. Iyo Imana irongerera twambika. God gave us clothes. Kuko aho nagendaga hose niba abandi baragurishaga tuvuga amadolari 20 ngiye cyo nabashaka kugurisha amadolari 100. Because if others could sell for $20, me I could sell for $100. Abandi bakambaza se wowe ukora gute n'ubwo bagura kuri ayo mafaranga kandi twe ndiho tugurisha kuri ayo mafaranga. People are like, how do you get this money? Because as we sell it cheaply. Kuko ndibuka neza abapasiteri twari duturanye baraza bakaza kumusaba amafaranga kuguza amafaranga kubera ko baravuga ati uno mwana afite abasponsa hanze buriya nyine bahora bamwohereza amafaranga. To the point that pastors started coming borrowing money from me. They thought I have sponsors who live abroad, maybe who support me. Ndetse n'abandi bantu bagiraga ibibazo baraza bakaza amafaranga nanjye ntiyabahereza ku buryo numvaga naravuga ati byibuze nanjye bano bantu mbagirira umugisha buriya wasanga waburaye buriya wasanga nyine ngahita nsubiza ubwenge ibintu byari bimeze. And most of the times I could give them thinking maybe they haven't ate something, so they are hungry. Then let me bless them. That's what could come in my mind. Ndashima Imana ko muri iyo myaka twabaye mu Uganda Imana yaprovidinze muri byose. So I thank God for those years we lived in Uganda. God provided in everything. Ndibuka mu mwaka wa 2010 Imana yaduhagizeho kuza muri Australia. I remember in year 2010 God gave us visa to come in this country. Cyari gitangaza cy'Imana ko process yacu yatwaye imyaka 2 gusa. It was a testimony because our process to come here only took 2 years. Ndashima Imana yabikoze ibyo ngibyo. I thank God for that. Ikindi ndibuka tumaze n'iminsi 3 tuhageze. And I remember after like 3 days when we arrived here. Wenda ntabwo nabisharinze ariko igihe twari i Burundi hari igihe Tonto yagendaga akazana amafaranga. There is a time my younger brother, he could go and bring money. Noneho nkamwese amafaranga wayakuye. And I could ask him, where did you get this money? Akambwira ngo yakoze bamuhembye. And he tells me, I worked and they paid me. Kandi icyo gihe yari mutara afite like 12 years old. And he was only like 12 years. Noneho tugeze hano tumaze iminsi 3. Then when we were here like 3 days, arambwira ngo uzi amafaranga nayakuraga. and he told me, do you know where I got that money I could give you? Naragendaga nkiba amabombo. I could go and steal some sweets nkayacuruza. and I could sell them. Noneho nkazana amafaranga nkayaguhereza. Then I could come and give you money. Noneho abimbwira ndamubwira ko iki wabikoze. Kuki wagenda ngo warangiza ugacuruza ukazana amafaranga. Then I asked him, why did you do that? Why could you go and steal and bring money? Arambwira ngo urumva ngo ngiye kugira ngo muri ntego nakagombye kubarira. And he told me, I would think that I'm a man who is with you who should support you and bring food home. Ndashima ko muri icyo gihe batamufashe ngo abashe kugirira nabi. I thank God for that time he was not caught and they could harm him, in Uganda.